muraho neza turabashuhuje abadukurikiye mwese ku nkuru mpamo TV show nkuko bisanzwe duhora duhura namwe mu biganiro bitandukanye byo kubaka umuryango mu buhamya butandukanye mu nkuru zo gushima ndetse no mu bikorwa bitangaje tugenda duhura nabyo niyo mpamvu tubakangurira kudukurikira buri munsi uyu munsi rero turi kumwe n'umushyitsi w'imena yabibwira ikaze ku nkuru mpamo TV show bakibwira abadukurikiye dore ko atari n'abakeya ari benshi. Yes, murakoze cyane ko mikaze ku nkuru y'impamo show TV. Rero uyu munsi ndi umushyitsi naje kugirana ikiganiro namwe kandi murakoze ko mikaze. Rero nk'uko mubibona ni umudamu mwiza gusa ntazina babwiye ndumva naryo yari babwira namwe mukarimenya. Yes, amazina yanjye banyitimirirwa Chantal. Ariko nkaba ndi n'umusizi bakunda kunyita agakora mu nganzo sento ababwiye ko ari umusizi ahise akoramo neza mu nganzo aravuga ati njyewe ndi umusizi bivuga ngo ubwo ngubwo afite akantu aduhishiye ari buze kuturirimbiraho twumve iyo nganzo ni inganzo yo gukora iki inganzo ziratandukanye yego murakoze hari ukuvuga imivugo hari ukuririmba hari ukwandika indirimbo cyangwa no kwandika iyo mivugo ariko byose ndabishobora ariko icyo nkora cyane nkunda kuririmba. Waririmbira abadukurikiye akaririmbo kamwe ukahita navuga ngo iki ko ni ukubaroyeshaho ni ukubabongeho yes ni ukubabonje it's a beautiful night when I look something down to do hey baby I think I wanna marry you. It's a beautiful night, when I look at something dumb to do. Hello baby, I think I wanna marry you, yeah. Akaba aratugurishije, aturirimbiye, mu rurimi tutumva. Hanyuma, uturirimbire no mu Kinyarwanda kugira ngo abadukurikiye nabo bumve Ikinyarwanda, nabo bumve koko iryo jwi ndi kumva ni nk'iry'umumarayika neza neza, uturutse mu ijuru ntago risanzwe, umva. Menya haraza gushya reka turirimbire noneho no mu rundi rurimi rwacu noneho mwumva ukuntu akora mu runyamerika agakora mu ruzungu agakora no mu runyarwanda yego hari abana nkunda cyane barihimba indirimbo za gospel yego bafite indirimbo yabo nkunda cyane ndahimbaho igice agace gatoya nakwitabaza bakomeye wari hejuru arahari ducira amazi y'ibiroha tunywe ay'ubutsingo akomoka kuri ryariba ridakama ry'umwami wacu mwamwumvishe bamwita sento hanyuma ibintu byo kwiyumvamo umuziki ufite impano iri ku rwego rwo hejuru ijwi ryawe uburyo uririmbamo ryamanura n'ibisiga n'inyoni ahubwo ndibaza iyi mpano yatangiye gukuzamo ryari wumvishe ko ufite iyo mpano utangira kubiririmba ryari. Yes murakoze cyane nyirizina yatangiye kubiririmba nigaga muri primaire mu mwaka wa gatatu nkunda gusubiramo indirimbo z'abandi bahanzi batandukanye ariko nza kubikunda cyane ngiye muri korali muri 2014 bikomeza kunyomaho cyane ndabikunda cyane ku buryo numva ko bishobora kuva kuri iyi ntambwe bikajya ku indi ntambwe isi yose ikagikurikirana ubutumwa ngenda mbana kubiye mu ndirimbo. Wambwiye ngo ushaka kugira ngo abantu bakurikire inkuru mpamo TV show nabo bumve iri jwi rimeze nk'iry'umumarayika bamenye ko hari umuntu ufite impano uri hariya hari abantu bashobora kumva bakuzamura wabaha nimero yawe mbere yo gukomeza n'ikiganiro hanyuma kugira ngo niba ubona uyu mwana nari ngiye kuvuga ngo ni umwana mumbabarire kuko uyu ntago ari umwana ni umugore arubatse afite umugabo
abantu badukurikiye kugira ngo babe bari kwishakamo imbaraga n'ubushobozi bwo kuvuga iyi mpano imeze gutya ipfukiranwe tuyizamure wamanze ukabaha nimero zawe ubundi nka kubaza ibikurikiyeho yes murakoze cyane nimero zanjye za telefone ngendanwa hari 0 7 8 21 81 94 ndetse hari na natigo 0 7 2 46 23 26 86 turongera tuyibasubiriremo turi no gusoza Chantari hari ukuntu iyo umuntu afite impano ubundi abantu benshi batinya ibintu by'ubuhanzi bagatinya ibintu bya social media no kwigaragaza cyane cyane iyo bamaje kubaka nk'urugo wowe nizihe mbaraga ukoresha kugira ngo umugabo wawe ibi bintu abyumve kuko hari abagabo nabo bakumviraho ko iyo umuntu afite impano ntago irangirira kuba ari umusiribateri ishobora gukomeza ari n'umudamu wowe ni ubuhe buryo utwaramo neza umugabo ukamwumvisha ukuntu impano yahita agomba guhagarara kubera ko uwashatse yego murakoze cyane uburyo nyegera ndamwegera ikintu cy'ambere ni ukuganira yego nimba atashye avuye mu kazi nanjye mvuye mu kazi tukareba uko umunsi wagenze tukareba n'ibyo tuzakora mu gihe kizaza habaguze ibiganiro rero hamubwira ko mfite impano kandi nawe yansaba ngo se nicyo ushoboye hagerageza kumwereka akabikunda akavuga ati byaba ari byiza uramutse uteye imbere kandi nanjye nagufasha urumva rero ungize amahirwe nk'aya ngaya nkanazamuka nawe byamushimisha cyane bajya bavuga ngo rero ni igijyahanye inyoni ubu ngubu hari abantu bakoze bakuze na bakuze mu mbabarire badashobora kugaragariza abagabo babo icyo bashoboye agahora yitinya hari ibintu bikurimo wasohora wabwira bagenzi bawe ariko ugahora wumva ufite impungenge ukavuga ngo ntago ndi bubigaragaze ngo ntago ndi buvuge ngo umugabo ngo atabimenya ariko ushoboye kumwegera ukavuga ati niki nashobora arega n'umuziki ushobora gutunga umuntu abantu benshi umuziki wabagejeje kure niyo mpamvu tuguhaye courage izo mbaraga nago zigomba kugira ngo gute guhagararaho ngaho rwose ushyiremo imbaraga cyane cyane kufite ijwi ryiza kandi ntekereza kufite n'ibihangano byawe bwite ubitse ubikiye abantu uzageraho ukabagaragariza mu minsi iri imbere ukaba ukagira ahantu ubashyira mu bicu wowe utarashaka wiyumvishaga ko nushaka impano yawe uzayikomeza ukayishyira hanze ya nahoraga nsaba imana ko nindamuka nshatse umugabo tuzahuza ku gitekerezo cyanjye kuko numvaga ko ubwanjye nabikomeza ariko biba akarusho umugabo tubyumvikanye akambwira ati so courage ubyikora gira ikijambo bwira umugabo wawe nk'umuntu wumvise igitekerezo cyaka nakwemera ko utangira kugaragaza impano yawe ya kintu namubwira nuko mukunda kandi mushimira ko akomeje ko kuntambutsa aharenze aho turi wow no gushima ni ngombwa igihe umuntu mubana gukora ikintu cyiza ushobora kumushimira muri mwenyine ushobora kumushimira wabishyize ku karubanda ushobora no gutumira abantu ukamushimira bikamurenga Chantal nawe aravuze ati ikintu namubwira ndamushimira cyane kandi hari n'abandi benshi batambutse amashimwe yo gushimira abagabo babo ibyiza ukuntu baborohera ibyiza babakorera ni mu rwego n'ubundi rwo kubaka umuryango ntago twawubaka mu magambo gusa umuryango tugomba kubaka no mu bikorwa nta nubwo tugomba kuvuga ngo tugiye kwitwararika ngo tujye mu gikari ngo impano dufite tuzubikeho ibitebo ahubwo tugomba kugira gute kuzigaragaza abagabo bafite impano abasore bafite impano abakobwa bafite impano abagore bafite impano inzozi zawe wazigeraho ku myaka iyo ariyo yose ishoboka Chantari gira ikintu bwira urungano rwawe rw'abakobwa mu rwego rwo kugira ngo bitinyuke nabo bagaragaze impano zabo hari benshi babipfukiranye hari umuntu muganda akakubwira ati njyewe niyumvamo ko nakina comedy kandi nabyo ni ibintu byiza hari umuntu ukubwira ati nimvamo ko nakina ikinamico
ariko akavuga ati se nabinyuza hehe ati subungu akitinya muri we gira ikintu ubwira urubyiruko cyane cyane rw'abakobwa cyo murakoze cyane kuko nanjye nuko ndo muzamu ariko ndacyari n'urubyiruko ikintu nabwira urubyiruko rugenzi rwanjye nuko bagomba kwitinyuka igihe cyose afite impano ari ngombwa akabonye akanya gato ko kuba yayimurika akayimurika niba yumva ko yakandika akagicira kiyerera akavuga ati se niyesije nshobora kwandika ikintu runaka imivugo se indirimbo ariko nibibe mu makayi gusa mu kwandika ahubwo akayaba no mu nama zaba se mu rusengera akavuga ati mfite umwanya wo kubigisha indirimbo mfite ikiganiro nabateguriye mu rwego rwo kugira ngo agende atinyuka publique kugira ngo nyaje nandi hisumbuyeho bitazamugora cyane mu bintu wagumye kuvuga haje hagarukamo umuvugo uko byagenda kose hari uri hafi yawe wumva wavugaho gatoya ukawusangiza ku bantu bakurikiye inkuru mba motivation yego ari umuvugo nigeze guhimbata nahimbye nitwa umwana no umutware umwana umuvugo umwana no umutware umwana ni umutware mumureka twara twazi imbagozi mumureka abe umwana kuko ari umutware ahagiye hose ashinjagira nishema nisheja kuko umwana ni umutware umwana ni umutware niwe Rwanda rw'ejo niwe ejo hazaza niwe gihugu cyacu mumwica ashaka yere kuranga buroge ahubwo umuhoze vuba vuba kuko umwana ari umutware mwabyumvishe ukuntu akora mu mitana kibwira batanazi aravuga ati umwana ni umutware kandi koko mwese murabizi umwana nagushaka kumenya icyo azaba cyo umwana wawe mufate neza umubungabunge umuhe icyo ashaka umujyane ku ishuri umwegere umenye impano imurimo kuko ejo hazaza tuhateze mu biganza by'abana dufite uko tubarera niko bazakura agira icyo ubwira noneho dusoza agira ikintu ubwira abakurikiye inkuru mpamosho nawe nk'umuntu w'umusizi ya icyo nababwira gusa iki kiganiro munsi kizaba cyagiye hanze nuko nabakumbuza kugisharinga n'abagenzi babo kandi bakibuka gutanga subscribe share na comment na like kugira ngo tuzabazanire ibindi byiza kubera ko nubwo nagendera imirimbo z'abandi nizanjye zirahari ubutaha nzaza ndi radio yo kubaha isanzwe arakoze Chantari wakongera ukabahana nimero zawe kugira ngo ngane ku musozo yego nimero zanjye za telefone ari 0788 2781 940 hari niyo usanga kuri WhatsApp 0786 2623 686 yes arakoze nange nagira ngo mbakumbuze guhora mudukurikiye mu biganiro byiza tubateganyirije mu buhamya butandukanye ku nkuru mpa motivation tubashishikariza gukora subscribe mwokabyaramwe niba mufite umutima udukunda tubasabye inkunga idakomeye cyane yo gukora kuri ako kantu kandi tsa subscribe ugakora kuri ako kazogera ugakora kuri oro kugira ngo ibiganiro byose bizaje bikugeraho uko bisohotse komateri nabibutsaga ko mugomba kujya muzandikaho hasi hari ikintu ushaka kutubwira kudukosora ushobora no kutunenga ushaka kutugira n'inama turabyemera byose wajya ubyandikaho munsi hari abantu banyura mu gikari gusanga babitubwiye ku matelefone ariko mujye mubyandikaho hasi tuzajya tubisoma kandi twiteguye gufatanya namwe mu bintu byose kuko inama zanyu ni ingirakamaro cyawu nakagaruka turi kumwe turabakunda.